Nitwa Rosine Duken Kamagaju, nkaba nkuriye ikigo cya Autism Rwanda, ikigo kiri hano i Kigali ku Gisozi, tukaba twita ku bana bafite autism guhera ku myaka 2 kuzamuka kugera kuri 15. Dutangira muri 2014, autism rwose ntabwo yari izwi n'abantu bake, ku buryo n'igihe twabivugaga ari kuri radio, ari kuri television, umuntu yumvaga ko ari ikintu kitazwi, ari mbese ari ijambo rishyashya. Je suis Sébastien Duken, l'époux de Rosine Duken Kamagaju et cofondateur de Autisme Rwanda. La mission de Autisme Rwanda, c'est de bâtir un centre de recherche et d'innovation qui soit un centre d'excellence, ou ce que nous appelons depuis 2013 un Learning Lab, qui va permettre autour de l'enfant autiste, de l'adulte autiste et de sa famille de rassembler l'université, les chercheurs en pédagogie, les chercheurs sur la cause microbienne de l'autisme, les éducateurs, tous les ministères concernés de la famille, de la santé, de l'éducation, mais aussi les entreprises privées qui détiennent un savoir-faire certain, notamment dans les technologies de l'information et de la communication, pour développer des applications mobiles adaptées au contexte du Rwanda et des pays limitrophes. Et donc notre mission, c'est de rassembler tous ces acteurs-là pour inventer des solutions adaptées au contexte ici. Il y a des solutions qui existent en Europe, il y a des solutions qui existent aux États-Unis, il y a des solutions qui existent en Orient. Il n'y a aujourd'hui pas de solution existante pour le contexte culturel du Rwanda et des pays limitrophes. C'est ça notre mission, c'est ce que nous voulons faire, et nous appelons la jeunesse et toutes les institutions à se rassembler pour créer, innover et devenir réellement impactants. Nitwa Aniseti Kayumba, nkaba ndi muri Autisme Rwanda nka vice president, nkaba ariko ndi muri ba membre fondateur ba Autisme Rwanda. Ikintu twishimira nuko mu byukuri iki ari igikorwa gifasha abanyarwanda, tukaba tubona ko hari umubare w'abanyarwanda umaze gufashwa muri ubwo buryo. Abana baje mu byukuri bona ababyeyi barabuze uko babigira, hari n'ubuhamya tujya tubona bwabo, ariko ukabona aho bigeze barishima bati mwaradufashije, mwatugiriye akamaro. Kandi mu byukuri icyo nakubwira nuko bira n'ibintu twashinze umuryango twagiyemo nta nyungu tugamije, ntayo duharanira. Kugira n'ubu nakubwira hashize imyaka 7, ariko sinakubwira ngo Rosine ubwe aremera agafata itike akaza hano agakurikirana abo bana, ariko aho kugira ngo babonemo inyungu ahubwo aradepansa nayo afite. Ubu ngubu ikintu gishimishije nuko dufite abayobozi cyangwa amaministeri abishinzwe, ubu dutangiye gukorana nabo, kandi babyumva, turiho turashakana ibisubizo hamwe, ku buryo tubona ko heza imbere ari heza kurusha aho tuvuye. Tubona ko hariho espoir nyinshi, mbese turizeye, dufite espoir ko hari ibintu byinshi bigiye gukorwa kugira ngo aba bana ntituzongere kugira imbogamizi n'imwe yo kwita kuri abo bana. Ibyo turakorana n'amaministeri ari ay'ubuzima, ariyo education cyangwa n'izindi nzego zindi zireba kwigisha, nabyo birashimishije kuko ubu ngubu nabo iki kibazo baracyumva, ni byiza cyane. Autisme rero kugira ngo ababyeyi iyo babonye nk'umwana, kenshi ubona nk'umwana ufite ikibazo cyo kuvuga, umwana akagera ku myaka ingahe 5 ataravuga papa mama, cyangwa ugahona umwana ntaguma hamwe, arakubagana, cyangwa afite utuntu ukuntu yitwara, ariruma, ariruka, afite utuntu ukoresha mu ntoki, mbese ugasanga imyitwarire y'umwana hari ukuntu ubona idasanzwe, ari imyitwarire, cyangwa ukuntu umwana abana n'abandi bana, ukuntu umwana ntashaka gukina n'abandi, ukuntu umwana ntabwo ibikinisho cyangwa ibindi bintu bimwinteresa. Nano ababyeyi babibonye kenshi baravuga ati nuko ari umwana wa mbere, cyangwa nuko ari wenyine mu gipangu, bakumva ko bizaza. Ariko icyo nabagira inama, iyo babonye utumenyetso nk'utwo
ari byiza yuko bajya kureba inzobere abaganga bakabagira inama, cyane cyane hari n'abana ubona bipfuka amatwi, ukabona haba habaye nk'akantu gasakuza umwana akipfuka amatwi. Uko bavuga deo et débat, donc hari igihe haza ibintu byiza, hari n'ibindi biza bikaguca intege, ariko ikintu tumaze kubona ni uko kinashimishije, ni uko hari abana tumaze kugeza ku rugero rushimishije, natwe rudushimishije. Ubona umwana aho yavuye n'ahageze, ukabona ni ibintu n'ababyeyi bishimiye. Hari n'ibindi duhura nabyo cy'imbogamizi bikomeye, amikorere y'ababyeyi, noneho umuntu agasanga abana badatera imbere nk'uko twabyifuzaga, kuko gufasha bari abana bisaba ingufu nyinshi, ari za mikoro, ari z'umuryango, bisaba vraiment ingufu nyinshi. Icyo kintu nicyo kitubangamiye cyane kugeza ubu, kuko abanyarwanda cyangwa sosiyete, muri sosiyete abantu bose ntabwo baba bafite ubushobozi bumwe, tugasanga aricyo kitubangamiye, ariko turiho turarwana nabyo kugira ngo nyine dushobore guha abana serivisi nziza, kandi aho twifuza kubageza ari turwane nabyo kugira ngo tuzabibagezeho. 2014 kugera uyu munsi hari ikintu cyahindutse, kuko ubu turabona n'ababyeyi benshi bazana abana, babona n'amasinye yabyo, bakavuga ati ibi ni bya bindi bajya bavuga. Bamwe bajya no kuri internet bakareba, bakasanga, bakabona icyo ari cyo, noneho bakabona kuduhamagara bakatugisha inama. Ngereranyije igihe twatangiraga dufite abana 6, ubu dufite benshi rwose, barenga 200 bamaze kuducaho, n'abandi baduhamagara gusa bifuza kuza, yenda bari mu ntara hirya no hino. Ikiboneka ni uko ubu autisme imaze kumenyekana, abantu bamaze kuyimenya, ariko ntibiragera aho umuntu yifuza, kuko ari hanze ya Kigali. Hari n'abandi bakitinya kubivuga, haracyari urugendo runini. Nifuza ko u Rwanda rwacu kwanza rwaba rutagifite icyo kibazo cyo kuvuga ngo umwana afite iki kibazo iki n'iki, twaba twaramaze kukavaringa igihugu cyose cy'u Rwanda, mbese ababyeyi bose cyangwa se abanyarwanda bose bakumva ko umuntu ubyaye umwana nk'uwo nguwo cyangwa afite umwana nk'uwo atari ikibazo afite, ahubwo ari igisubizo akakibona ko umwana ari nk'undi, umwana ashobora gukura akazaba nk'abandi. Noneho nyuma y'aho ngaho tukaba twifuza ko Afurika generali iyo autisme Rwanda experience twaba tumaze kugira hano twazayijyana n'ahandi. Twagize imana, dufite abapartenaire badufasha, abitwa Steering Foundation badufasha cyane, baturi hafi, dukorana rwose mu bintu byinshi, kandi dufite n'amaproje menshi nabo. Twifuza rwose turakorana ku buryo ibyo tuzageraho nko mu myaka 5 bizaba bishimishije, bizatuma mu gihugu cyose iki kibazo cya autisme abantu bose bakimenya neza, kuko badufasha cyane mu kugira ngo dutere imbere, turebe na avenir y'aba bana bacu n'imiryango yacu muri iki kibazo cya autisme. Toute personne, pour son éducation, est inscrite dans la loi du Rwanda. Donc nous souhaitons bien entendu participer à la prise en compte des personnes avec autisme qui sont bien loin aujourd'hui d'avoir accès, ne serait-ce qu'à l'école et à une éducation de base. Il est certain, pour nous fondateurs de Autisme Rwanda, que nous souhaitons donner une vision de la prise en charge de l'autisme qui soit extrêmement positive. Il n'y a que de la richesse à s'occuper des plus en difficulté d'une société. Il n'y a que de la richesse à permettre aux jeunes générations de créer, d'innover, car tout ce que l'on fait pour les plus petits, ça bénéficie aussi aux plus grands. Donc, notre idée pour le Rwanda, prenant en charge de l'autisme, c'est qu'il devienne le pays de référence qui va permettre d'assurer les formations, de diffuser l'information,
bien au-delà de ses frontières. Dans 20 ans, l'autisme au Rwanda, c'est une chance. ababyeyi bafite umwana abana bafite autisme ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu byoroshye kuko bibasaba ingufu nyinshi arizo physique bikabasaba n'ingufu z'ubushobozi kandi noneho no muri sosiyete bikabagiriraho kenshi ingaruka kuko ifite umwana kenshi ntukora ari ibintu byinshi udakora kubera umwana kugira ngo utabangamira umwana cyangwa se hatagira na sosiyete yacu yonyine hari igihe ibamerera nabi ibavuga nabi ugasanga birabakomerekeje donc nicyo nashaka kuvuga ikindi nkumva nakangurira abantu bumva iki kiganiro yuko umuntu abonye umwana umeze gutyo si byiza kwihutira kujya kubwira ababyeyi nabi cyangwa kubabaza amagambo ababaza hariho abantu nyine babaza ati uyu mwana bamurize nabi cyangwa uyu mwana arakubagana batabona ko umwana afite ikibazo burya sosiyete yacu nayo ikwiye kuba sensibilize kuri icyo kintu kugira ngo iki gikorwa tugikore twese ari sosiyete yose ikora hamwe kugira ngo dufashe abo bana